Muraganwa hamwe na Kristo uko n'ukuri ko kwemera icyo ni ikintu cyo kwemera you know hari ibintu abantu nubundi bahisemo kwemera rwose bitanabafasha bitanababyarira umusaruro ariko barabyemera banze kubivaho babyiziritseho mpaka okay so ufite uburenganzira yego ariko kandi ubwo burenganzira bwawe bushobora kugushyira mu kaga kuko wahisemo kwemera ibintu byica kurusha ibikiza kandi ibintu bitangaje ibikiza bikaba bihari ndetse tukaba tubibona dushobora kuba twanahindura ibintu rwose birashoboka ko n'ibintu byahinduka mvuge ngo byahindurwa rwose bishingiye ku kwemera kwacu ry'ijambo kwemera ni ikintu kidasanzwe iyo twemeye ni ikintu gikomeye but ariko nanone tugomba kwibaza ibyo twemeye nanone tugomba kumenya bifite ingaruka nziza cyangwa mbi bishingiye ku mahitamo yacu yo kwemera icyo gituma iyo wize Imana ubwayo ibyitekereza ibyikora ibyidushakira ibyitwifuriza uzaje usanga ari ibintu binejeje cyane ahubwo ukibaza kuki ibi bintu bitemerwa ariko na kenshi hari igihe ne ari akenshi ushobora gusanga kenshi nibyo bintu bitazwi ni ibintu bitazwi rwose rwose na gatoya okay ariko biramutse bimenywe byafasha benshi bagakira bakabaho bagakira bakabaho uko bakwiye kubaho now iyo witegereje nge ndi kuvuga ku butware mu buzima uratangara cyane urebye mu baheburayo cyo cya 11 niho nari na turi gufatira noneho havuga ku mnongo wa gatatu gukwiza niko kwatumye kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo rimwe so ushaka kuvuga ngo ya ibyo bintu si byo well ndi gushaka kuvuga kutateza amatwi kwizera nta kibazo niba ushaka guhakana ariko information ufite zikaba warazihawe amakuru ufite ukaba warayahawe na niki so hari amakuru reka nguhe urugero amakuru agiye ari mu buryo bwinshi hari amakuru wahawe naha undi wahabwa naha agiye atandukana ariko ibyo wumva byose si ukuri izo nabyo bira ari amakuru ariko byose nibuze ko ari ukuri mu binyamakuru bigerageza kuba ibinyamwuga gukora mu buryo bwa kinyamwuga bagerageza kubitunganya kugira ngo inkurize nibura ari imamo kuko nta kintu gikwiye kubakwa kubakirwaho nk'ukuri kuko ikintu cyose kitwa ikinyoma kirasenye so nicyo gituma rero dukwiye no kureba duteganda amatwi tutaravuga ibyo uburyo dukwiye kwiga dutegande amatwi hanyuma so dutega amatwi twizeye kurwerugero kw'ibyo atubwira cyangwa ibiva muri iyo soko
ari ukuri. So na rero niho dutangira kuvuga tuti niba dushaka no kumva ukuri, reka turebe mwiso musoko yaho dukomoka. Isimana irabivuga hiki, Isimana irabitekereza hiki, kugira ngo nubakire kukuri, nkomereze mukuri, kurusha uko nshaka kuzana ibindi bivuye ku ruhande bidahura n'ukuri kandi bingeraho ingaruka uko byagenda kose. Okay, so ndashaka ngo twitegereze muri uyu murongo uratubwira ngo kwize nuko kutumenyesha uko isi yari muri ijambo ry'Imana. Muri make ari kutwereka ngo ijambo ry'Imana ifite ububasha bwo kuremisa. Icyakabiri ngo nicyo kitumye niko kutumenye nicyo cyatumye biboneka bitaremwa mu bigaragara. Ari kutwereka ko ibi bigaragara burya byahinduka kandi bigahinduka n'ibitagaragara. Kandi mwibuke ibitagaragara ni iryo jambo kuko niryo mubyeyi ubyara ibigaragara kandi uremisa. Yee, ni inkuru nziza. Inkuru nziza ivuga ngo dushaka guhindura ibintu. Yego, twabihindura. Twabihinduza iki? Tubihinduza ijambo ry'Imana. Tunumva ijambo ry'Imana ritubashisha guhindura ibintu. Dushobora kurema ibintu bishya, you know. Ndetse dushoboye no kurema ibyo bintu bishya tukabishyiraho rwose. Ibyo byavuga ngo nitukwiye kugira impungenge z'ibyo tubona ngo cyangwa se bitwiyebeshe. Twibuke ko turi mu mwanya w'ubutware ushobora guhindura ibyo bintu ndetse bikagaragara. Tekereza ko iri jambo riduhindura. Reka nguhe nk'urujya. Iyo urebye nko mu ba Efeso igice cya gatanu umurongo wa 20 na gatanu na gatandatu 25:26 ariko ngo bagabo mukunda abagore banyu nkuko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo ngwaryeze. Uno murongo wa 26 aryeze muri uko ijambo kwezwa kugira udasanzwe, hanyuma amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye. Nanone atwereka kwitorero ryose muri rusange ryezwa n'iki? N'ijambo. Yes, ngo kandi iryo jambo rikamera nk'amazi akuhagiye. So ijambo ry'itorero. Now kwezwa kw'itorero ni iki? Ni igihe itorero rizanywe ku kigero cy'igihagararo cy'Isa cya Kristo. Ni umwuzuro w'ubumana iryo jambo rizana habantu itorero ngo ryimenye mu mucyo w'Imana irizima. Alright, so ibi bivuze iki? Bivuze ngo rifite ubushobozi bwo kutumenyesha, kutwigisha, kutwubaka, kuduhindura, kuduforma, kuducura, kutubaka, gushyiraho ibintu bidahari, gukora ibitangaza, maze umuntu akaba icyo agomba kubajya. Urumva icyo kintu? Ibyo bivuze ngo niba iryo jambo ryahindura ibicuramye rikabicurukura ibihagaze rikabyubika, then ryahindura ibihe n'imizi. Ibiriho rero birashoboka ko byahindurwa nawe. Njye intego yanjye ni ugushaka kwereka ubutware mu buzima yuko buri mu gusobanukirwa neza the agent urema. Sigiye rero ari kuvuga ngo urema ari we jambo. Igihe ari kuvuga ngo niryo kwize niko kutumenyesha ko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana, aya ni amakuru meza kuri wowe. Kuko riri kubasha kurema, kongera gukora itorero, itorero rikaba ritunganye rwose, ritunganijwe n'ijambo. Ibi birambwira ko hamwe n'ijambo ry'Imana dushobora kurema. Niba ryanahindura umuntu, by the way, ni kimwe mu bintu tuzi, rihindura umuntu. Ibi ni uzi kwa kumva ngo sinahindura umuntu. Yego, wowe ntiwahindura umuntu, ariko hari ikintu kimwe tuzi gihindura umuntu cyitwa ijambo ry'Imana. Okay, rishobora kweza umuntu. Ngo dufite ijambo twagiye dusoma avuga ngo ibyanditswe byera byose byamese n'Imana bigira umumaro wo kwigisha umuntu. So hari ububasha bifite bwo gutransforma, guhindura umuntu. Si icyo kintu gihindura umuntu rero tugomba kugikomeraho cyane. Ngo ni icy'agaciro gakomeye. Rigira ububasha bwo guhindura umuntu. Igira ububasha bwo guhindura umuntu.
umuntu ahindurwa n'iki n'ijambo siki kinyabuzima rero umuntu wese uri mu position yo kubyumva ari kukwereka uburyo formire uburyo bwo guhindura ibintu ndetse no kugira ubutware ku bintu so ntukangwe nibyo ubona kuko byahinduka kuki kuko igihindura ibyo bintu n'ijambo ahubwo ibyo bintu ubyitayeho kandi uzi kubikoresha ngo ubyiteho ubikoreshe waratubwira n'urutonde rw'abantu bose dufite igice cya 11 itwereka ko bakoresheje ibyo ayo makuru bahawe no kwizera bahindura ibintu urumva icyo kintu kuko amakuru aturuka mu kwezi aratubwira ko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana uzi niyo mpamvu akubwira urugero reka nsubireyo masome kugira ngo ahari ubone ikintu gikomeye abantu benshi batajya babona iyo bari gusoma hano hantu reka ngo urugero urumva umurongo gato turavuga ngo kwizera niko urumva ngo kwizera niko kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana naho ndagira ngo maze nongere sobanura iki iri jambo isi ni eon eon bivuze ibihe runaka ni ukuvuga ngo ibihe bishobora kuremwa n'ijambo ry'Imana tubwe turi mu bihe bihe ibyo bihe byacuzwe n'ijambo byakongera bigahindurwa n'irindi jambo so eons ntabwo ari isi gusa iki ni nacyo kiryoshye of course iyo turi kwiga mu video Yohana twereka ku isi the world isi ubutaka ibyaremwe n'ibyaremwe byose ni muntu byaremwe n'ijambo ry'Imana ariko aratubwira ngo noneho nibihe bigenda bisimburana mu isi nabyo byaremwe n'ijambo ry'Imana hoho nihaduha ububasha bwo guhindura eons aduhamagarira guhindura eons guhindura ibihe twaba turimo uri kumva icyo kintu ngo tubihinduje ijambo kuko isi igomba n'ubundi gukomeza kuyoborwa n'uwayiremye kandi uwayiremye ni ijambo so jambo agomba gukomeza kuyobora isi ayiha ibihe ikwiriye kugenderamo aha niho tubonera ku murongo wa gatatu ngo kwizera niko kwatumye Abeli aha Imana igitambo ndagira ngo twongere twibuke kwizera niko kwatanze gutanga amakuru amakuru y'uburyo bubiri amakuru ya mbere aduhamiriza yuko isi ubwayo iremwa n'ijambo ry'Imana iyo ni ingingo ya mbere cyakabera katubwira ko ibigaragara bidakurwa mu bigaragara bitarimo n'ibigaragara none aravuga ngo ayo makuru niyo Abeli yamenye kuko yavuze ngo kwize niko kwatumye sibyo reka mvuge ubwo bumenyi butangwa no kwizera nibwo bwatumye Abeli akora ibyo yakoze so byari bishingiye ku makuru ahawe no kwizera muri icyo gihe ashobora guhindura ibishye mu gihe cye uyu munsi akabavuga muri kubona bakundwa sa ahitwa ngo ahavuga ngo abacyatumye abakera bose bemerwa cyatumye bakora ibidasanzwe babanje bahindurwa badasanzwe n'ibyo bumvishije ijambo rirakweza first mara kukweza ugashobora nawe kweza ugakora nawe ibintu bidasanzwe kuko wabaye bidasanzwe urumva icyo kintu Imana ishimwe cyane oh Jesus reba ngo kwize niko kwatumye ngo kwize niko kwatumye Abrahamani igitambo cy'urutu cyakaye kuba cyiza so niki kimumenyesheje ko igitambo atanze ari cyiza niki kiri kumusunika ngo nayo makuru mwibuke baba batangiye batowe kwizera no kumenya so hari ubumenyi yagize bwatumye akora ibyo akora si cyaje mbere bwari ubumenyi ngo maze kubikora hari ingaruka byazanye ngo ni nako kwamuhaye guhamywa kwari umukiranutsi ubw'Imana yahamyaga ko amatora yari meza setekereza ko mu gihe cye nta bakiranutsi bari bahari reka tuvuge nta bakiranutsi bari bahari ariko kubera amakuru yo kwizera kugiye gutuma akora ibintu bidasanzwe yempose azane ubukiranutsi mu gihe cye muri macya ahindure eon isi iye ahindure ibihe bye kubera amakuru avomye atanzwe nuko kwizera cyangwa se uko kwizera n'isoko y'amakuru uri kumva iki kintu makundwa muri Kristo Yesu kwizera kwateye kaba bose bakora ibitangaza
ni amakuru adasanzwe tubera ku isi yaremwe n'ijambo ry'Imana ko nibigaragara byashyizwe n'ibitagaragara. Shalom shalom. Nabaye inzozi data yarafite niyerekwa yabonanye nabaye inyamibwa mu byo yaremye byose umugisha w'isi yose yawubitse muri